Bari mureke agende nigendere aho nari ngiye, cyangwa mumbwire. Ariko nawe ntukabe umugabo w'imbwa, ntukabe umugabo w'imbwa. Uri muri hano ngo ndi mbwa wowe? None se we ntabwo uri Uri muri imbwa? hano ngo ndi, reka ntabwo mbwereke. Urabona aragiye, dore arigendeye. Urabigenza ute noneho? Urabigenza ute? Urabigenza? Kamarama, jyana ibyo bikoresho ma. Azanye kamarama, kamarama. Ujye ukora iyo kamera aho ngaho. Kamarama, ibyo bikoresho. Mwumve inyuma. Kubera icyo utari watubwiye kuri uze Narabwiye kumusaba ngo imbabazi nimwumve bikagenda inyuma. uku nguku hasi we wamubabariye ibyo mukongera Mwamvuye inyuma mugakundana, ariko nkigendera. mukongera mugakundana bundi. Uri kumushaka amahoro wa munyamakuru? Amahoro turayashaka, dushaka umubabarira, kuko umuntu kumushaka nimba amahoro? yatwiyambaje, dushaka ko umubabarira. Rero si yatwiyambaje se? Urabishaka ni ukuntegeka se njyewe? Ntabwo ari ukugutegeka. Urantegeka, uri kuntegeka aho urimo urantegeka ngo mu mahoro abantu. Nkabajyana ibyo bikoresho. Ikaze ku bakunzi ba Mugisha TV Show. Nk'uko mubibona, turi mu gace ka Nyamirambo aho bita muri Karabaye. Ku nkuru duheruka gukora, umwe muri bo yaduhamagaye aratubwira ngo ashaka kujya gusaba imbabazi. Murabizi yari umukobwa n'abahungu babiri. Ubwo rero uwo mukobwa nawe yari ahari, niwe yari yanumiye, kamuhamagare aza atubwire nyine uko bimeze. Muko bite? Ni sawa. None wowe ubundi biriya bintu wari wabitewe n'iki? Man, nyine uriya mutipe twari turakundana, twari tumaranye imyaka 2. Then yari afite ikibazo cyo kwishyura inzu. Kandi twese tumaze igihe nta kazi dufite. Nyine nashaka kumufasha muri buriya buryo. Uhitamo nyine kuba wari wamuciye inyuma, yari amaze iminsi nta kazi afite. Yari akeneye 40,000 byo kwishyura inzu, kandi bari bagiye kumusora mu nzu. Kandi kuko mukunda, numvaga nyine nanjye nari nashakishije ahantu hose byanze. Ndavuga ini kuko kuriya nyine tujya tuvugana, ndavuga ini reka ngende twumvikanye ko ari bumwe 40,000. Then nkabishyura uriya musheri wanjye akwishyura inzu kugira ngo batamusohora hanze. Ntabwo nabikoreye kuko mwanga. None ubu ngubu ugiye kujya kumusaba imbabazi? Ngiye kujya kumusaba imbabazi. Okay, tugende na ari bumusaba imbabazi, ariko niba intambara nk'iya cya gihe, tugende nta kibazo. Oya, ntabwo biba intambara. Tugende, ni hariya hirya se ko numvaga undangira aha ngaha? Oya, utambikamo gutya, nta nubwo ari kure. Turajyana se? Tujyane. Oya, Nta kibazo. Tugende. Cameraman, ngwino tugende. Gacera ni amahane nanone, nabwo ugiye wa mugahungu wandi ntabwo ari buze kuba ahari. Ntabwo ari buze kuba hari Imana n'ubundi gusenga. Jaizo. Imana ngo ambabarire. Biriya bintu ariko muba mwakoze ntabwo ari byo. Imana, njye nabikoze kugira ngo mufashe, nabikoze kugira ngo mufashe. Twebwe Ntabwo nk'abanyamakuru wamujugunya hanze. tuza ahantu baduhamagawe cyangwa se ari nk'ibintu wenda twumvise hirya no hino. Ndabyumva pe. Tugende nta Ariko nyine kibazo. nshaka kumusaba imbabazi kugira ngo n'abantu bose barebye kiriya kiganiro batazamfata nk'indaya cyangwa bakamfata nk'ukundi kuntu. Njye nabikoze kugira ngo mbone amafaranga muhe yishyura inzu, batamuta hanze. Abakunzi Ntabwo ba nabikoze. Mugisha TV Show, murabibona yuko tuhageze, ni kuri kino gipangu. Hano. Mumugire inama muri comment. Nabonaga murimo muramwandikira, mwandika muvuga ngo ibintu byinshi cyane nyine. Ndabizi muri comment mwaranutse muramarabika. Umuntu ukuri ntabwo nabikoze kuko nashakaga kumuca inyuma, ahubwo nabikoze kugira ngo abone amafaranga yo kwishyura inzu, batamujugunya hanze. Kandi nawe uri umukobwa ufite umuhungu ukunda, ntabwo wakwemera ko aseba kandi hari uburyo wakamufashije. Nubwo wenda nabikoze mu nzira zitari nziza, ariko nashakaga kumufasha pe. Bakunzi ba Mugisha TV Show, mugwe mumugire inama, mugwe mumugire inama. Ni ahangaha. Ni hano. Arimo sura, tugire amahirwe dusanga arimo. Kamera, azamuka nta kibazo. Bariya ni abaturanyi biwe. Kamerama, guma aho ngaho, nta ikintu cyari kituzanye, aje kugusaba imbabazi. Uribuka ko ejo bundi twabasanze ahantu murimo murapfa ibintu nyine tutazi, twebwe nyine twabibonye uko nguko, ariko tuza kumenya uko. Yego, ariko nyine ashaka kugusaba imbabazi muri kimwe kuko yatwiyambaje. Imbere y'Abanyarwanda. Umva, njye rero nari ngiye kuri butike gake. Chéri, mbabarira ni ukuri, umva. Urabyumva Nkubwire ute rata, wowe? Reka nkubwire noneho impamvu nabikoze, reka nkubwire impamvu nabikoze. Ntabwo ari uburara pe, nta nubwo ari uburaya. Nta nubwo nashakaga kugusebya. Reka nkubwire impamvu nabikoze, basi ubwo uhitemo kumbabarira cyangwa ubyihorera, ariko reka nkubwire impamvu nabikoze. Mbese iyo mpamvu ko numva ntayikeneye? Yari yaguhemukiye birumvikana, Naraguhemukiye ariko wazana pe. umutima wa kimuntu Ni nawe ukuri. ukaba wamubabarira. Reka Ariko nawe wari nkubwire. wamushebeje, nawe birumvikana wari Ndabyumva. wamushebeje. Nyine niyo mpamvu nje Wamuteje rubanda, niyo mpamvu baramwose nje ibiki byose. kumusaba imbabazi. Ariko ikintu ndi kumva njyewe. Ndumva kuba wenda waba uje kunsaba imbabazi, ibyo nta kintu bitwaye. Nese gahunda nari ngiyemo ndazireka? Oya, ntabwo uzireka, reka basi tuvugane iminota 5. Oya, wazane ku mukunzi wawe se. Neza ubu ngubu Wanazireka, nimba wanazireka. ntetse, nkaba nari ngiye kugura wenda ikintu cyo gushyira mu byo ntetse, ndakireka kugira ngo Mbabarira, nibishirire se mbabarira, biragenda? Ndakwinginze, ni ukuri, mbabarira, Imbabazi, ndakwinginze. Buriya wowe waramusebeje, birumvikana. Saba imbabazi ko nimba noneho uri kuzimusabira ubu. Kuko yaduhamagaye, kuko ubushize ibyo twari twakoze. Mbabwire, njyewe ibyo ntibyambuza gahunda zanjye nari nigiriye muri ubu. Chéri, n'ubundi ntabwo ndi bukubuze Ah, n'ibyo. genda, Ese ibyo impamvu wakoze urabizi, reka nigendere. Ndabizi Ko mbona ko- mushaka kubigira intambara nk'ibya Ndabizi. Nakubwiye ngo ndekure. Wambabariye, ndakwinginze. Mbese niba ntashaka kukubabarira? Usabye Ariko waca inkoni izamba nawe ukamubabarira. Ariko nawe Kuko uramutereta. Oya, ntabwo Neza ko mutereta. muri kumfata. Ntabwo mutereta. Ngaho basi Mundekure nigendere. Reka nkubwire ikintu cyatumye nkura. Yemeye aza kukwirebera gusa, wabura Ariko kumuha imbabazi. ase ubundi ubwo uri umunyamakuru cyangwa uri musaza? Twebwe turi abanyamakuru. Neze ko mbona muri kumfata wagira ngo ahubwo ndi igisambo. Nta noneho nimba nanze kumubabarira biragenda bite? Cameraman katubayeho da. Wamubabariye, wamubabariye. Wambabariye, mbabarira, ndakwinginze. Wamubabarira. Ni gutanga imbabazi bisigaye ari ku ngufu noneho? Oya, ntabwo ari ku ngufu, ariko wamubabarira nk'umuntu nyine wawe. Urabibona yaragusebeje, ariko wabyihanganira. Ubwo ugiye urashaka kumbuza gahunda nayo ngiyemo Oya, kugira ngo ntabwo ni ukuri, namubabarire? ntabwo ese impamvu ni ukwanga kumbabarira kuko bari abakobwa muba muri kumwe? Nakubwiye ko jyewe ari Bariya wowe ni abaturanyi, ni nakunze. Urumva? abaturanyi. Nese nagiye kukujyana mu rugo kukwereka mama ari uko bari abakobwa nyobewe ko bari bahari? Okay, ngaho basi wambabara. Yego nyine, turabyumva, turabyumva. Mbabarira. Nakubwiye ngo nimundekure. Chéri, Cyangwa wambabariye. uvuga nimba ahubwo wowe n'uyu munyamakuru namwe muryamana. Reka ndarengana njyewe nje aka kanya. Ese wandetse nkigendera nyine? Nahamagawe. Nashaka kugusaba imbabazi n'abantu na kiriya kiganiro bafashe abantu bose babireba, kugira ngo ngusabe imbabazi, nkubwire ikintu cyatumye Comment nkura. Hanyuma ni nanga kukubabarira se? Nyine basi reka mbikubwire, wange kumbabarira ariko wanyumvishe. Umva, reka nkubwire rero. Dore. Nese reka nkubwire, reka mbanze njye kuri butike ngere nzane ibyo ngiye kuzana, bundi urambwira mvuye. Wambabariye koko, wambabariye koko. Hasi wamubabariye nk'umuntu w'umugabo, nawe kubizi ko bishobora kukubaho nawe ukamwihindura. Byakuba byari bwakubeho? Oya, njye ntabwo birambaho ko njye ndi umunyamakuru, ntabwo ndagira ibintu nk'ibyo byo ngo Ujye ugira inama rero umuntu ku kintu uzi cyakubayeho. Urangira inama se byakubayeho? None se ko mbona mushaka kubigira intambara nk'ibya cyagi? Nibwo umuntu aje kugusaba imbabazi, mubabarira. Hanyuma nintamubabarira? Nta kintu kiriwe n'ubushake bwawe. Chéri, reka nkubwire, mbabarira, ndakwinginze. Umva, reka nkubwire ahubwo nawe ngiye. Umuntu yemeye arapfukama. Urashaka ko duserera se basi nanone? Oya. Cya gihe uriya musore wawe w'umugabo yaramvunaguye, urumva? Amaze kumvunagura, ubwo wagiye uterura ba cameraman hari, urabazana, uzana abanyamakuru ngo muje kusaba imbabazi njyewe. Yaje kugusaba imbabazi nk'uko n'ubundi byabaye duhari, tuzi uburyo Ntabwo twari ari- kubikemura. Ese ubundi tujya gukundana aba bantu bose bari bahari? Nyine kubera nakoze amakosa kandi kamera ikaba yarabifashe, Abanyarwanda bari kunuka, abantu bareba. Ashaka gusaba imbabazi ngo yere ku bantu bose. Ashaka gusaba imbabazi, ashaka gusaba imbabazi. Noneho Mubabarire. nanjye rero imbere y'Abanyarwanda ntayo noneho nanze kukubabarira. Chéri, wambabariye. Cyane ni ibikino. Ahubwo wa munyamakuru, niba uriya cameraman ari uwawe, mubwira ave mu nzira agiye nigendere. Arava mu nzu aje gusa cameraman. Reka uriya nigendere. Wamubabariye wa mugabo we nawe, kubona umuntu yakwinginze ibintu byose. Noneho reka nkunda mureke agiye nigendere aho nari ngiye, cyangwa mumbwire. Ariko nawe ntukabe umugabo w'imbwa, ntukabe umugabo Uri w'imbwa. muri hano ngo ndi mbwa wowe? None se we ntabwo uri Uri muri imbwa? hano ngo ndi, reka nze ntabwo nkwereke. Cameraman aragiye, dore arigendeye. Urabigenza ute noneho? Urabigenza ute? Urabigenza? Cameraman, jyana ibyo bikoresho man. Azanye cameraman, cameraman. Ntidukora iyo kamera aho ngaho. Cameraman, ibyo bikoresho. Reka mwe muri bwa munyuruka inyuma naso. Aho umuntu ni mashyi. Amakuru ndayafata. Cameraman, ngwino. Wambabariye, mbabarira nawe. Murashaka ko mbereka uwo mwa munyamakuru? Dore niwe ibi byose niwe wabikoze, dore ibi byose niwe. Kamera kuri kamera hano. Cameraman, jyana. Muri byo Ibi mpamvu byose mwari niwe mubikoze. Chéri, wambabariye. Hasi undi we kweci utari wamubwiye kuri buze kumusembaza ukatuzana mu bibazo nk'ibi ngibi. Hako nawe ntukabe umugabo w'imbwa. Ahubwo se urashaka ko tubona, urashaka ko mwereka cyangwa urashaka ko mwereka ure ntabwo Dore ibi muhita byose mubimva. ngo muhite. Cameraman, subiye ngwino, ngwino cameraman. Ubu gahunda zanjye Cameraman, jyana ibikoresho. zipfa. Sha none ibi ngibyo bya aho ni ibibazo bisa kubera icyo utari watubwiye ko biza kugenda uku nguku. Wambabariye, chéri, wambabariye, wambabariye. Cameraman, jyana ibyo bikoresho byacu. Dore ibi byose niwo biteye, niwo biteye. Uracyari gukama? Cameraman, jyana ibyo Uracyari bikoresho. gukama? Cameraman. Uracyari gukama? Cameraman, jyana ibyo bikoresho batabimena. Wambabaye chéri, wambabaye, wambabaye. Mwumve inyuma. Kubera icyo utari watubwiye kuri uze Nababwiye kumusaba ngo imbabazi nimwumve bikagenda inyuma. uku nguku. Hasi we wamubabariye ibyo, mukongera Mwamvuye inyuma mugakundana, ariko nkigende. mukongera mugakundana bundi. Uri kumushaka amahoro wa munyamakuru? Amahoro turayashaka, dushaka ko umubabarira, kuko umuntu nimba yatwiyambaje dushaka ko umubabarira. Rero si yatwiyambaje se? Urabishaka ni ukuntegeka se njyewe? Ntabwo ari ukugutegeka. Urantegeka, uri kuntegeka wowe, urimo urantegeka ngo mubabare wa mukobwa. Amajyana ibyo bikoresho. Umva, nimba wowe uri kumwe n'umunyamakuru. Ntabwo turi kumwe. Nimwe nimufate inzira mujye. Dushaka ko mubabarira, dushaka ko mubabarira. Urashaka ko mubabarira? Wowe urashaka ko mubabarira? Urashaka ko mubabarira mu karita? Hasi wakwitonze tugakemura ibintu, wakwitonze tugakemura Urashaka ibintu. ko mubabarira? Kamara, majyana ibyo bikoresho. Wakwitonze tugakemura ibintu hakiri kare. Nimba umuntu atwiyambaje, nimba umuntu atwiyambaje. Mpereza icyo giti, mpereza urwo rukwi rwanjye. Dore niwo tuzanye muri bino bintu byose biri kuba. Ntabwo ushaka kuva hano ngo ugende. Noneho cyaya amakuru. Ntabwo mushaka kuva hano ngo mugende. Kamugabanya kugonga igikamera. Kamara, majyana ibyo bikoresho mwana. Nakubwiye ko cyamukarita. Kamera, ngwino tuyafate, ngewe amakuru ndayafata. Urankurikira ugiye hehe? Urimo urankurikira ugiye hehe? Kamera, jyana ibyo bikoresho batabimena mwana, jyana ibyo bikoresho batabimena. Mujyana se nyine mwaba karitasi. Dore ibi byose niwo biteye, urahamagara abantu utazi. Kamera, ngwino tuyafate yose, ndayafata. Wande ko ya mukobwa. Ngwino tuyafate. Wande ko ya mukobwa. Dore ibi byose niwo wabiteye, watubwiye tuze kugusaba imbabazi, none ibintu biri kuba. Noneho nabonye undi mukobwa dukundana. Ura unkurikiramo ni ibiki? Oh. Dore ibi byose niwo bikeye, waduhamagara uzi uko biri buze kuba intambara gute. Kamera, dore wa muhungu arigendeye. Garuka mugabo. Ngaruka nkore. Kamera, Ngaruka nkore. Kamera, ngwino tugende. Kuse. Ariko uri ikigeragezo, uri iki koko? Ugiye ko nawe. Hasi wamubabariye, nimba umuntu yemeye akagupfukamira wamubabariye. Apfukamira se agenda Imana. Wamubabariye se? Reba yapfukamye. Chéri, wambabaye. Ariko abagabo mwagiye mumera. Ariko numva byagiye. Numva byagiye uri gucyongeza ariko kuko. Njye nkwice naho tubire. Kamera, Chéri, wambabaye. hasi wamubabariye, ubundi ibyo birakumarira. Umva ryereka amabwire. Ngiye kujya mu rugo haragira icyo gihe kikankurikira. Ashaka kugusaba imbabazi. Reba ibintu utumye biba. Reba ibintu utumye biba. Reba ibintu utumye biba. Hasi waje ukamubabarira mwana. Kamera, niko reba nk'ibintu utumye biba. Ubu se urabigenza ute noneho? Ntabwo urenze uko ari bwange kumbabarira. Ubwo njye twebwe ntuzongeye kuduhamagara ngo tuze kugusabira imbabazi. Nimba twe twabibonye biba, ntuzongeye kuduhamagara ngo tujye kugusaba imbabazi. Sibyo? Oya niko bimeze. Ujye kumusaba imbabazi wirambirwa. Ngwino tugende ujye kumusaba imbabazi. Ntukarambirwe ariko. Ngwino tugende ujye kumusaba imbabazi. Si wowe waduhamagaye se tugende ujye kumusaba imbabazi. Kamera, banguka tugende. Ngwino tugende ujye kumusaba imbabazi. Banguka tugende ujye imbere. Tugende ujye kumusaba imbabazi. Kamera, ushobora gusanga yanafunze. Ushobora gusanga yanafunze kamera. Ushobora gusanga yanafunze. Kamera. Kose murashaka. Be wambabaye, mbabarira ndakwinginze. Hasi wamubabarire, ihangane umubabarire, ihangane. Ihangane umubabarire. Oya we ihangane umubabarire. Ko muna mugiye kumbera ikibazo none. Oya ihangane umubabarire. Mubabarire cinkoni izamba basi wowe mubabarire. Gere reka mbabwire pe. Mubabarire cinkoni izamba, cinkoni izamba. Ndagira ngo ngiye kwibonera akanya ko guhumeka nkahita mbona ibigeragezo biraje. Oya we cinkoni izamba mubabarire. Uri kubona ko abikuye ku mutima mubabarire. Abikuye ku mutima. Reka nkubwire. Nguhaye umwaka wo kuba ndi kubitekerezaho ninkubabara nzakubwira. Oya bikuye ku mutima mubabarire, ihangane umubwire ati ndakubabariye byonyine. Mubwire ngo ndakubabariye, ihangane. Kamera, Urashaka iki wo? Urashaka iki wamuretse? Kamera, hungisha ibyo bikoresho mwana. Uri kubona abikuye ku mutima we, ihangane umubabarire, mubabarire. Reka gusobanura. Reka gusobanura. Nukuri reka nkubwire iki. Musobanure nta kibazo. Musobanure nta kibazo. Mbabarira chéri, mbabarira basi, nyumva bwa Nukimbwira se ubundi biratanga? Nari bireka pfa. We mubabariye, nta kibazo, mubabariye. Ariko ko numva wagira ngo njyewe ukuntu uri gushyushya inkuru, ahubwo wowe uzi ko wagira ngo ahubwo wowe uri umugabo we. Ntabwo ndi umugabo we, njye ndi umunyamakuru. Ese wawe urashyushya inkuru mwiki? None se Uri umunyamakuru. Ihangane, umubabarire rwose, mubabarire, ihangane. Waje ukamusaba imbabazi, wowe wamusabye imbabazi. Ukuntu mumuhatira gusaba Mubabarire. imbabazi ubundi. None se ko yaduhamagaye, mubabarire nyine, yaduhamagaye tuze tumufashe kuko biba twari duhari. Wamubabarire, ihangane. Mba cameraman, ibintu nakubwiye wabyumvise muka? Cameraman, hunga ma. Ibintu nakubwiye wabyumvise? Hunga, cameraman. Hasi wamubabarire. Ariko Ihangane. ubundi wari Ihangane. bwapfa ngo Mubabarire. wumve. Ihangane. Wari Mubabarire. bwapfa ngo wumve. Wamusabye imbabazi we, ibi Wari bibazo bwapfa ngo muri wumve. ibi n'ibi. Hasi waretse nkagusobanurira, man, waretse nkagusobanurira. Muhita mugenda se? Adora arafunze, ngenduri yafunguwe. Cameraman, ngwino tugende, man. Hasi wamuhabariye, man, wamuhabariye. Eh, ihangane umuhabariye, ihangane, ihangane umuhabarire. Ni imbabazi uri gusaba cyangwa ufite ikindi kintu Oya. witwa? Ihangane umuhabarire, ni imbabazi arimo arasaba nawe. Aho ukuntu uri gusaba imbabazi. Mubabarire. Ndabona atari imbabazi gusa, hari ikindi kintu ahubwo kibiri inyuma. Oya, nta kindi rwose, mubabarire. Nese wowe ugarutse gute? Mubabarire, cameraman. Wowe ugarutse. Wumvishe ibyo bintu. Wowe ugarutse Oya. ute? Mubabarire, ihangane. Sohoka. Mubabarire. Ndamubara. Wasabye imbabazi we, ibi bintu Sohoka. Ndamubara mutakiri hano, kandi ibyo ntibinabara, musohoke. Dore kamera twayijimije. Musohoke. Kamera twayijimije. Ngaho genda. Kamera twayijimije. Musohoke. Oya, kamera twayijimije, nta Musohoke. kibazo. Nimba n'umubabarira, ndamubara, ibyo ntabwo bibarira mwa karitasi. Cameraman. Musohoke se. Hasi wakwanganya ukamubabarira, man, mubabarire, mubabarire. Ushaka iki? Mubabarire rwose. Ndashaka kumubabarira. Mubabarire. Ndagukunda ni ukuri, ntabwo twatandukana. Aragukunda, birumvikana, aragukunda. Njye rero nimba ushaka ko tuganira, ntabwo ushaka ko bano bagabo bari hano baba bagira. Kamera twayijimije, kamera twayijimije. Cameraman, ngaho genda. Nibamara Kamera bayijimije, kamera bayijimije. Nibamara kugenda uba ari bwuza. Ngize Imana. Kamera bayijimije. Mbabarira. None se uratuzanye none, ndebera niho tuza, urimo uratwirukana, ibi bintu biragenda ute? Ngaho mureke. Imana, isi n'ijuru. Oya, wiva mana isi nijoro, tugende ujye kumusaba imbabazi, tugende umusaba imbabazi, turi ahangaha. Tugende umusaba imbabazi, musaba imbabazi. Cameraman, iki kintu ki musaba imbabazi, mubabarire rwose, ariko uri kubyumva ko ashaka gusaba imbabazi, mubabarire. Ushaka kuzaba imbabazi imbere y'igihugu cyose? Nshaka kugusaba. Ashaka kugusaba imbabazi. Hanyuma ibyo wakoze se nabyo birabirangira cyangwa byarabaye? Nabyo byibagize, biraba birangiye, mubabarire. Ndabyibagirwa kandi byarabaye? Mubabarire. Udakora amakosa. Rwose nta muntu udakora amakosa rwose, ihangane. Mbabarira ni ukuri. Buriya rero we nta kosa ujya ugira, nta wowe wambwiye ko bitegeza bikubaho, urumva siko wambwiye? Erega natwe turi abagabo rwose, natwe twatekereza nk'abantu b'abagabo. Nyine wambwiye ko bitarakubaho Reba na rimwe. umuntu iyo ubona yagupfukamye uku nguku ari Banza umuntu usubize, si mukundana. wambwiye ko bitarakubaho na rimwe? Ariko turi abantu b'abagabo, bizatuba. Uzi ko bishobora kubaho ugahita wiyahura ahubwo. Reba umuntu yapfukamye w'umukobwa, ibiki byose. Ukapfa kumbwira. Musaba imbabazi rwose. Ndakubwiye ngo uhaguruke se urabimbwira upfukamye? Oya, buretse gusaba imbabazi, ariko uzi ko wapfukamye imbere y'abanyamakuru, uri kubona ari Ibyo se birandeba njyewe? Siyumva nkubwire. Si ubundi ajya kuryamana n'uriya musore ko atababwiye ngo muze mumukamire? None se Pfa kumbwira numve. Musaba imbabazi ariko. Mbere na mbere ngusabye imbabazi z'amakosa yose nakoze. Hasi wamubabariye, wamubabariye, wamubwiye ngo ndakubabariye Cyatumye koko. nkora biriya bintu urabizi, Gusa ni wowe uri kunsaba imbabazi cyangwa ni uyu nguyu? Oya. Wacecetse. Mubabarire, ihangane, mubabarire. Ese abanyamakuru mupfana iki n'umuntu ubu? Oya, ihangane, umubabarire. Wacecetse se? Abakobwa b'iki gihe ampaye. Abaturanyi bawe. Abaturanyi none. Abaturanyi bawe nabo ndi kumva ari danger. Ibintu ni ibi. Abaturanyi bawe ni danger. Baza mu gipangu ariko. Eh? Cameraman, wumvise abaturanyi? Genda wumve abaturanyi icyo bavuga. Aba baturanyi nabo niko ngo bimeze bite? Abanyamakuru mwibyo ibintu muba muzana muduteza ibyugana. Uriya muhungu ariko numvise ngo akunda abagore, cameraman, ngo akunda abagore uwo muhungu. Wowe uri kuvuga. Atabakunda se ubundi nayigira? Eh, cameraman, arayigira, arayigira, wabyumvise, nushaka kureka kumwihomaho. Wowe ntabwo ukunda Arazigira. abagore se? Reka reka. Ukunda bake? Chéri. Twebwe turi Ukunda abagabo? abanyamakuru. Cyangwa nawe uri Bariya abakobwa cyangwa nawe uri muri Cameraman muri atangiye ba bantu kudutuka, atangiye Bariya abakobwa kudutuka. ntabwo mbitayeho, mwaba mukundana cyangwa Ngo ni abaturanyi, cameraman, ngo ni abaturanyi, ngo ni abaturanyi, none umva ngo ni abaturanyi, reba nk'abana baba bari hari ababa bari Ese kubota. kugira ngo umbwire se nukunda ku nkuru? Ok, reka nkubwire. Chéri, urabizi wari ufite ikibazo cyo kwishyura inzu. Nyine uriya mutipe, impamvu nagiyeyo ni uko nashaka kumwaka amafaranga ngo ujya guhe wishyure inzu Ni kugira ngo ikibazo batakwirukana cyumvikana, hanze. ni ikibazo Noneho cyumvikana. Noneho urashaka kujya unyishyurira inzu mu mafaranga wakuye mu busambo? Oya, nashakaga kugufasha rimwe gusa, ni ukuri ni rimwe, nta nubwo byabaye. Ese ubundi abakobwa Batangiye mwumva nta handi hantu kwita mwakura amafaranga mutagiye kuyakura muri biriya? None ko nta kazi ufite? Wumvaga nta kindi gisubizo washaka Wowe aho kugira ngo mubabarire, ujye muri mubabarire, ibindi muzabiganireho wenda abanyamakuru na kamera biriya. Ariko twaje nakubwiye ngo uceceke wowe. Basi nagize ubwenge. Ubundi abanyamakuru mupfana iki n'umuntu? Kandi Wacecetse. twaje kubakiranura. Wagenda. Waje kudukiranura, ariko turimo turaganira n'uyu nguyu. Nta kibazo, muganire. Wari ugiye Wowe gushaka musaba imbabazi, amafaranga yo twahamagawe. kumwishyurira inzu. Ni ukuri ntabwo nashakaga ko bagusohora hanze. Mbabarira, ni ukuri ndakwinjiye. Birumvikana, Hanyuma icyo ni ikibazo utashaka ko cyumvikana. basohora hanze, bigahita bituma uhita uvuga uti: "Reka njye kumuca inyuma, ejo bundi nuza wanzaniye sida." Oya. Ari sida no kubura amafaranga yo kwishyura inzu. Oya. Wenda niyo nabura amafaranga yo Oya, kwishyura mubabarire, inzu, nta byarutwa kibazo, nkanajya no mu mubabarire. cyaro. Ihangane, Mu cyaro mubabarire. sima afite umukecuru, sinagenda tukanabana. Ibyo ngibyo Oya, muzabiganiraho Ejo bundi tudahari. uzaba unzaniye sida ubu, Wowe nako mubabarire. wanayizanye da. Umuntu nimba kwiyambaje, nawe ugomba kugira umutima wa kimuntu Mba ukamubabarira. nkubwire rero, mba nkubwire. Nawe mubabarire rwose. Mba nkubwire, amafaranga wayazanye se? Yego. Wayaza, ubwo bivuze ngo mwaryamye. Byose yaje yabiteguye. Oya, Ubwo ntabwo byose yaje twaryamanye. yabiteguye, Ariko yabiteguye. wacecetse wa mugabo. Oya, byose yaje Ntabwo yabiteguye. Ese wacecetse? Osha cameraman, danger man. Yabikuye ku mutima, umubabarira, ihangane, ihangane, umubabarire, yabikuye ku mutima. Mbwira, hanyuma ujya kunshakira amafaranga yo kwishyura inzu? Yego, yarayagushakiye rwose. Ese ubundi iminsi yose urya munsi kutahise uza kunsaba imbabazi, ukarindira ibyumweru bishize, amezi ashize, ukaba ari buje kunsaba imbabazi? Waduhamagaye, icyo wavuze ukamusaba imbabazi, ko turi hano Nari kubwa mfite isoni pe zo kukugera mu maso. Hanyuma wabaga hehe? Mu rugo pe, nari ndi mu rugo. Burambajije mere wawe, nasanga warabaga mu Nta rugo. kibazo, ni uko umuhamagara umubaza. Ibyo avuga birumvikana. Cyakwizera se ubundi, wowe urambeye. Oya, ibyo avuga birumvikana, ntabwo akubeshya. Umva, Ntabwo umva, akubeshya. Nimba hari uzi ikinyarwanda neza, baravuga ngo injangwe yaraye hanze iba yabaye inturo. Urumva, n'ubundi ntabwo nakwizera rero. Oya, ihangane, umubabare, nawe uri kujya umuntu w'umugabo, ihangane, umubabare rwose, umubabarire. Hanyuma ujya kunshakira amafaranga yo kwishyura inzu, bigenda bite? Wasabye imbabazi wowe. Nubwo uvuga ngo cyagiye twararyamanye, ni ukuri ntabwo twaryamanye. Yayaguhereye ubuntu? Aho ya nyine twari kubikora pe. Bari kubikora, ariko ntabwo babikoze wese, ntabwo uri nyine yampaye kubyumva. Amafaranga uhita uza kumara tutarabikora, amafaranga ndayajyana, ariko ntabyo twigeze dukora. Bivuze ngo ubu ngubu umurimo ideni. Ideni ry'iki se? Oya, birumvikana, aje Icya kugusaba mbere ntabwo ari kuri muri Umva mideni, se, ntabwo yaza umva, kugusaba mwari mugiye imbabazi. kuryamana, kandi nakubwiye ngo uceceke. Mwari mugiye kuryamana, arabanza kwishyura mbere, mba ndahageze, sibyo? Nese ubwo urumva nta deni umurimo nimba yarayaguhaye? Oya, umuntu aza kugusaba imbabazi abikuye ku mutima, nawe ugomba Basi ibyo by'amadeni turagira ngo tubyihorere. umubabarire. Basi niba udashaka ko n'amafaranga njya kwishyura inzu, ndagenda nyamusubize, turangizanye, ariko mbabarira, ntabwo Ntiyakware, mwongeye musubire mu Noneho muracyanavuga? Oya, ntabwo kuva cyagiye turavuga. Gusa yaza kugusaba imbabazi bakivugana. Umva rero, kangiye nkubwire, buriya hari ibintu mufata mukabigira ibintu byoroshye nkamwe Oya, abanyamakuru. n'ubundi ariko biroroshye. Umva Ibi ngibi nkubwire. wowe mubabarire. Umva nkubwire se nyine. Ndakumva. Ndetse n'imbere ya kamera. Ibi ni ibintu twaba duhura nabyo buri munsi. Umva nyine mbabwire, hari ibintu mwebwe mufata mukabigira ibintu Oya, byoroshye. ibibazo twakemuye ni byinshi cyane, ibibazo tuba dukemura. Ibibazo mwakemuye. Ibi ngibi mwagiranye, ushobora kumubabarira mukongera mugasubirana, kuko abenshi baranasubirana. Nyuma yo gusubirana tugiye kubanaho gute ubwo? Wamubwiye ariko wowe. Chéri, ni ukuri mbabarira, basi igihano cyose uri bumpe ndacyemera, ariko mbabarire basi Ariko se chéri, dusubirane. uribuka oya, nako ntabwo ukiri chéri wanjye, nako nari nanibagiwe. Uribuka ibintu Oya, byose ni chéri we nagukoreye? nawe sinaje kugusaba imbabazi. Nkwishyuriye inzu, mama wawe yararwaye, mwoherereza amafaranga, urabyibuka? Uri kubyibuka? Niyo Ariko mpamvu wamubabarira ibyo ngibyo uri, kuko numva ugiye Mbo, kumurondora, wowe mubabarire. Buretse, Wowe mubabarire. buretse, mama wawe ararwaye, mwoherereje amafaranga. Mbo ejo bundi uhura n'ikibazo, ukora impanuka, Niyo mpamvu nyine ndakuvuza. aracyagukunda nyine. Nyine niyo mpamvu nanjye nibutse neza yose wangiriye, ndavuga ini mbabarira. Aho ahubwo wibutse neza wangiriye. Oya, aragukunda. Uravuga uterekanye ko umucinya. Aragukunda. Se Oya, buriya ntabwo yarabikuye ku mutima, Umva se, ntabwo yarabikuye ku sinzi mutima. impamvu iyo Wihangane, sinzi umubabarire. impamvu iyo tubafashije mwebwe Ihangane, mutubonamo umubabarire. ibigoryi, uri kumva? Ngo mbabarira, ntabwo ukunda chéri, ni ukuri ndakwinginze, mbabarira. Mubabarire rwose, ihangane. Amakosa nakoze Ubwo ntabwo ndayemera. ngushaka hano rero. Oya, mubabarire, none se yatuzanye. Nongere nzane inkoni se? Ubwo numenera ibikoresho wasanga bibaye ingorane. Ibikoni hari ibyo Kamara, nakubwiye ngo wumvishe uzane hano. ibikoresho byacu. Nzane inkoni nubwo muri busohoka. Oya, kandi twaje kumusabira imbabazi, urinda uzana inkoni kubera iki? Nta umunwa wawe, ntabwo uri bukubwire. Wowe wasabye imbabazi ibintu mukabikiranura tukagira. Chéri wambabariye. Umva reka nkubwire, ni nakubabarira ntakubabarira, ndavuze ngo bana bagabo nibanze basohoke ari hanze. Oya, itonde ariko tubanze dukemure ibibazo. Nguterure se basi? Itonde. Ko nta muntu ukibabwira ngo mwumve, sohoka se nyine akagenda. Uri umunyamakuru ariko ntabwo uri umunyamakuru wanjye, wumvise? Inkweto zanjye se? Nimba uri umunyamakuru ibyo birakureba, ntabwo ari jyewe ukorera. Kameramani ataye inkweto zanjye ma. Dore urukweto rwacu. Muduhe urukweto rwacu. Akiri urukweto akira se. Kameramani. Musaba imbabazi. Kameramani. Kameramani yahafunze tu. Dore komande rero. Rero twigendere. Ca reka twigendere tu, nimba bazabikiranute nimba babike. Tuzagaruka kuba. Buriya tuzagaruka kubasura, gusa nyine turashimira abakunzi bacu, tuzabagezaho indi nkuru, tuzayibagezaho tu. Mwamviriye inyuma y'urugi. Kameramani yagaruka. Tuzagaruka. Yahise agaruka. Ndabona bito. Mwamviriye inyuma y'urugi mwabagabo. Ariko watse tukamusaba imbabazi bikarangira. Ndagaruka ngusanga aho ngaho wowe, icyo gitwe ndahita ngihindura capati. Kameramani byagoranye. Shaka mama reka twigendere tu, nimba bazabisoza ute, ariko buriya basaba bagiye kubikiranura. Abakunzi bacu turabashimira. Mbere nuko tubonye musigaranye. Basigaye buriya basaba baziyunga ntawamenya, ariko nyine upfa kuba nyine twabasaba imbabazi, twebwe kacu turakarangije.